Yes, tugiye kubaha ikaze mwese mukomeje gukurikira Boomers mbyirwa magifraso z'ubungerazuba ndetse abantu bari muri diaspora mwese ikaze niba rwambere gusa wibuke gukora subscribe mu kiganiro cyitwa ubwiro gicano kuri Boomers naho ninjye Gacha Henry. Ambiances boomways tugomba kuzamuka. Uwitwa Jackie akomeje kugenda aterana amagambo akomeye cyane n'umugore wa Skate witwa Mama Dopo. Ibi ngibi bije nyuma yaho uwitwa Jackie yagiye rwose yandagazwa bikomeye cyane n'uyu mugore witwa Mama Dopo, yibiturutse kuba yuko umugabo we ngo yagendaga ashwana cyane n'uyu mukobwa rwose bimuturutseho Skate rwose akagenda agaragaza yuko nta kintu kirekire yagiye apangana na Jackie, maze umugore we rwose akagenda abifuhiramo, maze abiza gutuma we n'uwitwa Jackie bagenda barwana, maze agenda yita Jackie indaya, maze Jackie nawe yahise aza akora ikiganiro rwose agenda agaragaza neza yuko we atari indaya, ahubwo uyu mugore wa Skate ngo yagiye amenyana n'uyu mugabo we rwose binyuze mu kabari, byumvikane yuko ngo icupa n'ahantu ritagenda rihuriza abantu rwose, maze Jackie yagiye agaragaza yuko rwose nimba ari umubyeyi ntabwo yakabaye rwose aza aharabika ndetse anamusebya mwene aka kageni rwose. Uwitwa Kamaro inshuti ya Skate yaje rwose agaragaza neza yuko rwose uwitwa rwose Mama Dopo n'ubundi ngo bagiye bamenyanira mu kabari, kandi ngo rwose nta ruhare afite rwo gutandukanya uru rugo kungo kugira ngo abane n'uyu mudamu, ahubwo ni ukugira ngo azane icyitwa ukuri kose hanze, ngo nibiba na ngombwa rwose akaba yanabizira akaba yajya muri gereza. Ariko ikindi wagenda umenya rwose ni ubu ngubu witwa Kamaro umwibuke neza yuko ari umwe mu bantu bagiye bazamura witwa Jackie akagenda amuzana ku mihanda hano mu Rwanda, abantu benshi bakagenda bamenya witwa Jackie, maze nabo ngubu rwose ikindi wagenda umenya rwose nuko uwitwa Jackie nawe yakomeje kugenda ashimangira neza yuko inshuti nyamukuru rwose ye akaba ari Kamaro, kandi na Kamaro nawe akaba atari kugenda abihakana. Ese ibya Skate arahamwa n'ibi byaha maze agende akurikiranwa, agende agororwe mu gihe kingana gute? Ese azagenda aburana neza maze agende ataha? Ni inkuru tukiri kugenda dukurikirana umunsi ku munsi rwose. Nimba ari ubwa mbere ugeze ahangaha rwose wibuke ko ari kuri Boomways, n'ahandi rwose uzigera umenyera amakuru atari ahangaha. Ibihano bitangwa mu nyungu z'utanga menshi. Perezida Kagame yavuze ku buryo Afurika yamburwa ikanahanwa, nuko ibintu biba bimeze rwose. Imwe mu mishinga y'ibikorwa remezo yitezweho gutwara miliyari 800 muri 2026-2027 muri Amerika. Padiri wa mbere w'umwirabura warwanyije ivangura agiye kubakirwa urwibutso rwihariye. Uyu nguyu ni umwe rwose mu bapadiri bagiye bagaragaza yuko icyitwa ikiremwa muntu burya ngo cyose kiba ari kimwe, kandi rwose ikindi wagenda unamenya rwose nuko icyitwa ubumwe bw'Abanyafurika bugomba kuzajya bugenda butsinda rwose, nuko ibintu biba bimeze. Byateje impaka, igisirikare cy'Ubwongereza kigiye gukoresha miliyoni 370 z'amanyarwanda kimura intoboro z'amakote y'abagore 950. Aya namwe mu makote ari kugenda arikoroza hano rwose ku mugabane w'Iburayi ndetse n'ahandi hose mw'isi rwose, nuko ibintu biba bimeze rwose. Mubwira ngo nimba ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe. Hatahuwe umukinnyi wa filime watumye Perezida Macron akubitirwa mu ruhame n'umugore we, nuko ibintu biba bimeze. Ghana igiye gucyura abaturage 300 babaga muri Afurika y'Epfo. Ibyo wamenya kuri Abigail Shemusa uzataramira i Kigali muri bare. Uyu ni umwe mu bahanzikazi bari kugenda bigaragaza ku mbuga nkoranyambaga. Abigail rwose uyu nguyu akaba akunzwe cyane mu ndirimbo nyinshi rwose ziri kugenda zibica bigacika. Perezida
rwose wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika akaba yaganiriye n'igihugu cy'Ubushinwa rwose ukuntu intambara yagenda irangira iri kugenda ibahuza n'igihugu rwose cya Iran, kubera yuko bamaje kuvumbura password yiko neza cyane y'iyi ntambara ari Ubushinwa. Mu gihe cyose Ubushinwa bwagenda burekuza rwose n'ubundi ngo intambara yahita irangira, ariko icyo wagenda umenya rwose ni uko igihugu cy'Abashinwa nacyo kikaba kiri kugenda kigaragaza mu gihe cyose inyungu zacyo zizagenda zibangamirwa rwose, ngo nta kindi gihe rwose bazigira bicuza Abanyamerika ni iki ngiki, kandi mu kindi gihe rwose bazigira bashaka gutera Taiwan bagenda bayiterezamo cyitwa akaduruvayo ngo bazigenda babona isomo, ariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika bigaragare ko ari igitego cy'umutwe bagiye kugenda batsinda. Abarenga 6,000 bigishijwe uburyo bwo gutanga uburezi mu burere bwimakaza amahoro. Uwitwa Sakara de Premier uyu nguyu mwagiye mukunda cyane waje kugenda rwose ajya muri rehab kugira ngo rwose ibiyobyabwenge ngo bigende bimushiramo. Binov yagiye agaragaza neza yuko rwose bagiye bunga ubumwe maze bakagenda bakorera muri timu imwe, none umusaruro ukaba uri kugenda ugaruka neza cyane ariko uyu mugabo akaba ari kugenda asobanura filime nyinshi kandi nziza. Abantu mwese mwagiye mukunda Sakara de Premier rwose nahangaha ni kuri Boom West Premier ni gacha only, wibuke rwose gukora subscribe rwose nuko ibintu bimeze. Inkuru ibabaje mu rugo rwa Skyto rwose nuko umugore we yanze kumubabarira rwose, nuko ibintu biba bimeze biturutse kuba yuko rwose uwitwa Skyto wagiye amukorera ihohoterwa mu gihe kirekire, maze ubu kumva yuko igihe cyageze yuko agomba guhanwa, nuko ibintu biba bimeze. Minisitiri w'Uburezi Dr Nsengimana Joseph yagaragarije Komisiyo ya Sena y'imibereho y'abaturage, uburezi, ikoranabuhanga n'urubyiruko ku ngamba zigamije gutegura urubyiruko rufite ubumenyi n'ubushobozi bwo kwihangira imirimo. Izo gahunda zirimo kwigisha guhanga umurimo, guhuza amasoko n'ibikenewe ku isoko ry'umurimo, gufatanya n'imikoranire mu korohereza abanyeshuri kwigera ku murimo no gutegura amarushanwa ku mishinga. Ibyo rwose nibyo yagiye aganiriza ikinyamakuru cy'igihugu RBA, nuko ibintu biba bimeze rwose. Nimba ari ubwa mbere wibuke gukora subscribe. Taiwan announced series trap summit in China rwose, nuko ibintu bibameze. Perezida wa Real Madrid yahakanye ibyo kurwara kanseri. Uyu nguyu rwose numwe mu bakire cyane bakomeye banubahwa rwose, bakaba bagaragaza neza yuko rwose ibinyamakuru byinshi bigiye bitangaza ko arwaye kanseri ari ukubeshya cyane. Abantu barayikunze bansaba amashusho. Vix Prince kuri Fering yarambitsweho ibiganza na Element. Uyu nguyu ni umwe mu banyempano bari kuzamuka muri iyi minsi rwose. Polisi y'u Rwanda yashyikirije amafaranga 500,000 uwari uherutse kuyatanga. 6 batawe muri yombi bakekwaho gushuka urubyiruko babizeza kwiga muri Canada. Ikindi wagenda unamenya nuko rwose Vestina rwose akaba ari Vancouver, akaba rwose ariho hantu ari kugenda yiturira muri Canada. Ikindi ni uko yagiye yibaruka umwana w'umukobwa rwose. Uyu nguyu umwibuke mu itsinda rya Vestina na Dorcas, umwibuke mu ndirimbo yitwa Ibuye, ndetse n'izindi ndirimbo nyinshi cyane bagiye bakora nk'itsinda. None ubu ngubu uyu nguyu rwose akaba yaramaje kwiturira i Burayi. Ese
ni ukubera iki amatsinda yo mu Rwanda atajya aramba ubu ngubu. Ese Dorcas ari hehe, ari mu biki? Rwose ni ibintu turi kugenda tugucukumburira umunsi ku munsi, amakuru yo agenda aza buri mwanya. Rwose ikindi wanagenda unamenya nuko rwose u Rwanda mu mushinga w'uruganda rw'amazi ruzatanga metero kibe 150 ku munsi muri Kigali. Aya ngaya namwe mu mazi atezweho rwose kuzagenda azana icyitwa umusaruro, kugenda amazi abura bishobora kuzagenda biba igitekerezo mu minsi iri imbere. Mu gihugu cya Kenya ibitaro n'amahoteli biri gufungwa kubera guhumanya ibidukikije. Ibi ngibi rwose bije nyuma yaho ahantu henshi ugenda ubona yuko cyitwa amazi ari kugenda rwose ava ahantu bagenda bakorera, biba ari ikibazo, akagenda agahumanya ibisobe biri mu rwose mu mazi aba yegereye ibyo bice. Rwose nuko ibintu biba bimeze. Ikipe rwose ya Arahire rwose ikaba yamaze gutwara igikombe itsinze ikipe ya Gasogi United, ikaba rwose igiye kwerekeza muri shampiyona y'iwabo kugira ngo bakine rwose barrage maze izagende yitabira rwose imikino ya CAF Confederation Cup ndetse na CAF Champions League kugira ngo rwose izagende ihagarara igihugu cya Sudani. Nuko ibintu biba bimeze. DJ Lampa agiye kujya afasha abatishoboye binyuze muri Atmosphere Foundation. Uyu nguyu rwose ni umwe mu ba DJ bakomeye kandi banakunzwe cyane n'abantu benshi. Abarenga 19,000 bo mu burasirazuba basubijwe mu ishuri mu mwaka umwe. Nuko ibintu biba bimeze. Nkubwira ngo nimba ari ubwa mbere wibuke kuri subscribe. Ghana igiye gucyura abaturage bayo babaga muri South Africa. Ibingibi rwose bije nyuma yaho ikintu gihugu cya South Africa kiri kugenda kigaragaza yuko rwose ibintu byo kugenda rwose ikomeza gufata abantu benshi rwose bagomba kugenda basubira mu bihugu byabo. Nuko nanone ikindi wagenda umenye rwose hamaje gutahurwa umudamu cyangwa umwite umukobwa atumye witwa Macron akubitwa n'umugore we. Ibi ngibi byaje nyuma yaho amashusho yagiye ajya hanze, abantu benshi bakagenda bibaza ngo ese ibi ngibi no kubera iki bigiye hanze, maze uyu mugabo rwose ari kugenda akubitwa n'umugore. Ariko rwose ikindi wagenda unamenye rwose nuko haba harimo abantu baba bashaka rwose kugenda biyungukira rwose. Nuko ibintu biba bimeze. Ibi Sheebah Karungi yagarutseho mu kiganiro yatambukije muri podcast ye yise Let's Talk About It, nyuma y'igihe kinini avugwaho kuba umwe mu baryamana nabo bahuje ibitsina. Avuga ko babivugaga kubera uburyo yaharaniraga uburenganzira bw'umugore. Sheebah Karungi yavuze ko ibyamuvuzweho ntacyo byabangamira rwose ibintu akora kandi nta nicyo bimubwiye. Yongeraho ko igifite agaciro ko we ari uwo ari we ku mutima no mu mico. Ati nkunda uwo nkunda nkakundana n'abantu, icyo nicyo cyonyine gusa navuga. Niba uri umuntu mwiza nzagukunda, nibyo gusa. Sheebah Karungi yakomeje asobanura ko aha agaciro ineza, imyitwarire myiza n'urukundo nyakuri kurusha igitsina cy'umuntu. Yongeraho ko yiteguye gukunda umuntu wese umufata neza. Ati nkunda abantu, niba ufite umutima mwiza kandi uri umuntu mwiza ndi uwawe, waba umugabo cyangwa umugore. Ibyo simbiha agaciro. Njye nkunda abantu uko ubusobanura bimeze, kandi rwose nuko ibintu bimeze. Ku rundi ruhande Sheebah Karungi muri iki kiganiro yatangaje ko yakemera guharikwa ndetse akanemera kuba yaba umugore wa 10. Ati ntacyo byaba bintwaye, ntabwo ndi
gukina, shobora kuba uwa kane, shobora kuba n'uwa 10. Tariki ya 24 Ugushyingo 2024 muri Canada nibwo Sheebah Karungi yibarutse umwana we w'ifura yabyaranye na rwiyemezamirimo w'umugande Jefa Suleiman utuye mu Bwongereza, akaba asanzwe afite umugore n'abana 3. Nuko ibintu biba bimeze rwose. Sheebah Karungi yakomeje kugenda arikoroza ku mbuga nkoranyambaga. Ese wowe ubyumva ute? Uyu nguyu rwose bakaba bari kugenda bamwibasira muri iyi minsi, kandi ikindi banagenda namenye cyo rwose nuko afite inkomoko mu Rwanda rwose. Nuko ibintu biba bimeze. Nimba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, nahandi ni kuri Boom Ways, wibuke kuri subscribe, ushobora kuba ndabakunda cyane.